Uyu munsi murese namwe muramukumbuye. Nabaza niyo muhanzi Manikian, ni umuhanzi w'umunyarwanda wari uri mu bahanzi beza bakiri kuzamuka mu muziki w'u Rwanda mu minsi yo hambere. Gusa uyu muhanzi Manikian ntabwo akiri kugaragara mu muziki w'u Rwanda nk'uko byahoze mbere. Ni umuhanzi wagaragazaga ko azaba umuhanzi ukomeye ndetse akubaka izina rikomeye muri industry y'umuziki mu Rwanda. Gusa uyu Manikian ntabwo akiri kugaragara mu muziki w'u Rwanda. Ese byagenze bite? Ni umuhanzi wakoze indirimbo nyinshi cyane zagiye zikundwa, harimo nk'iyise Akayobe yakoranye n'umuhanzi King James, indi ayita Bubu ayikorana n'umuhanzi Joe West, ndetse n'iyise Turira, indi ayita Kabaye hamwe n'iyo yise Rogo. Gusa ubu Manikian ntabwo akiri kugaragara mu muziki w'u Rwanda. Ese byagenze bite? Njye ndi Evodo w'Abanyarwanda. Ese nawe ukumbuye Manikian? Niba umukumbuye, bishyire muri comment, umbwire indirimbo yabigukoreraga ya Manikian. Icyo ngusaba ni gukora subscribe kugira ngo tuzanemo byinshi bigiye bitandukanye. Imana ikomeze ibarinde. Ciao ciao.